عليكم السلام ورحمه الله وبركاته muvandimwe nawe yabaje agira ati ese umugore aramutse agiye muri eda yamara kujya muri eda akicara iriya minsi ya eda ayigera ku mezi 4 n'iminsi 10 hari ababyita ngo ni iminsi 40 attention ntabwo ari iminsi 40 iminsi 40 n'umugore umaze kubyara niwe wicara atabonana n'umugabo we kugeza iminsi 40 ishize nkuko nawe ashobora kuba amaraso yahagarara iyo minsi 40 itarashira falibra ikirebwa ku mugore umaze kubyara no kugeza igihe amaraso ahagarikiye yamaraso arangiye kuza yakwisukura akabonana n'umugabo ntago ari impaka ari amezi impaka ari iriya minsi 40 yuzure neza cyo ntago ari cyo kigamijwe impamvu abamenyi ba fiqi baba ari minsi 40 nuko ni nkuvuga ngo ni aqsa ni cyangwa se aqsa had nkuvuga ngo watinze cyane kenshi ntabwo yirenza ako hari naba hari nabo amaraso ahagarara iminsi 40 itaragera iminsi 35 ishize 33 4 6 2 hari abo amaraso arangira rwose bityo rero ikirebwa nabo ni ukugeza igihe amaraso ahagarikiye ntabwo ari ukugeza ngo ni ukubara mpaka iriya minsi 40 ishire la iyo amaraso ahagaze ku mugore umaze kubyara akarekera kuza amaraso y'ibisanza arisukura akabonana n'umugabo we nta kibazo arisukura akabonana n'umugabo we nta kibazo hanyuma none akaza amasala bamwe bajya bakunda kutubaza ese umugore aramutse apfushije umugabo akajya muri eda eda y'amezi ane n'iminsi icumi kuko niyo eda umugore akora iyo apfushije umugabo muri rusange kuko hari n'ushobora kuba yakora eda y'amezi atatu twabivuze igihe atakibyara n'ubundi cyangwa se hari n'ushobora gukora eda y'ukwezi kumwe ukora ukwezi kumwe n'uwo bita umilwarad umilwarad ni nk'umucakara cyangwa se umugore w'umuja akaba yarabyaranye na sebuja hanyuma yamara kubyarana nawe akaza gupfa bosi we uyu wamara ukwezi kumwe yabona imihango imwe akaba avuye muri eda ariko reka tuze mu buzima bwacu busanzwe tumenyereye kuko abacakara nta n'ababa mu rwanda abacakara ntabwo ari kimwe n'abakozi bo mu rugo abakozi bo mu rugo bafite ubwigenge ntabwo ari abacakara nta n'ubwo ari abaja reka turebe muri situwasiyo y'ubuzima bwacu tubayemo iwacu umugore agiye muri eda yapfushije umugabo tuvuge ngo eda y'amezi ane n'iminsi icumi eda irarangiye ese biremewe ko abantu be bashobora kuza bakamusura bakamutekera bakamukorera ikaramu bakishima cyangwa se kwishima mvuga ntabwo ari kwishima nk'uwabakoze ubukwe ahubwo ni nk'ibirori byo kumuba hafi byo kumwereka ko bari kumwe nawe ese birashoboka umwe mu bamenyi ariwe Sheikh Ibn Baz rahimahullah yigeze kubazwa kino kibazo baramubaza bati ma hukmu alwalima allati tudau bimunasabati khuruj alarmala min alhidad وهذه ظاهرة في مجتمعنا وهل من تعظيم حق الزوج المتوفى برا موجه الشيخ بمزيبته كوري وليما ishobora gukorwa walima ni nk'ibirori bishobora gukorerwa umugore uvuye muri eda yitabgaho bakamuba hafi bakamushyira ibyishimo mu mutima wa mugore w'umupfakazi asoje igihe cy'icya eda cy'amezane n'iminsi 10 uwabajije arabaza ati kwibi ngibi mu muco wacu bikunda gukorwa ese byakwitwa ko ari ugutesha agaciro umugabo wapfuye cyangwa se byakwitwa ko ari guha ikuzo rirenze wa mugore Sheikh arangije aravuga ati la na'lam biha ba'san ibyo ntacyo bitwaye nta nicyo tubona bitwaye na gito mu idini tuqimu fi baytiha almudda 4 ashhur wa 10 atuye umugore wapfushije umugabo yicara mu rugo rw'umugabo amezi 4 n'iminsi 10 au akthar min dhalik in kanat hamilan ashano kuyarenza amezane n'iminsi 10 giye wenda twite kugeza igihe byariye uqad ya'tani biha aqaribuha ati ashano kwitabgaho n'abantu bo mu muryango we bakaje baza bakamusura wa ya'zimunaha bagakomeza kumuba hafi bamwihanganisha wa yukrimunaha bakamukorera ikram bakamutekera fala na'lam bidhalika ba'san sheikh aravuga ati byo ntacyo bitwaye mithlu ikrami almusafir bimeze nko kugira gute nko kwita ku muntu uri ku rugendo umuntu uri ku rugendo akitabgaho ukaba wamukorera ikramu igihe umusanze umuntu uri ku rugendo wa ikramu alladhi kharaja min as-sijn ngo nkuko ushobora gukorera ikramu umuntu uvuye muri gereza ufunguwe wari umaze imyaka afunzwe mukahitamo umukorera ibirori ibyo byose ntacyo bitwaye Sheikh rero yakoze qiyas yo kuba umuntu aramutse afunzwe muri gereza agafungurwa nta kibi kirimo ko abantu be bamukorera ibirori kugira ngo bashyire ibyishimo mu mutima we wakadhalik umuntu uri ku rugendo rurerure aramutse atashye abantu be bakamwitegura bakamukorera ibirori nta cyaha babakoze ndati ni nako umugore uri muri eda
ashobora kwitabwaho akorerwa khidma kandi igihe cyo yagisoza bakamukorera akantu kameze nko kugira ngo bashyire ibyishimo mu mutima we batabyise yuko ari ibada runaka bari gukora iyo babikoze nka ibada kiba ari ikibazo iyo babikoze nka ibada kiba ari ikibazo ibi ngibi abantu tubitandukanye na ya dua ijya isomwa nyuma y'iminsi 40 umuntu apfuye idua igisomwa iyo umuntu amaze gupfa gacaye iminsi 40 iri ya dua nta aslo mu Islami ifite nta riva nibihimbaro ni ibintu bya bida abantu bazana bagahimba idua isomwa ya siku 40 nyuma y'iminsi 40 nta riva iyo umuntu apfuye abantu bakomeza kumusabira kandi nta tariki bashyizeho nta n'iminsi babaze ngo nyuma y'iminsi runaka oya idua ikorwa igihe cyari cyo cyose hanyuma n'umugore uvuye muri eda ntabwo byemewe ko kuvuga ngo ibi birori bamukorera ni ibirori byo kuvuga ngo banakoresha idua yo gusabiranya kwigendera aho ngaho babazanye ibihimbaro ikimo cyitondere cyane icyo twavuze nuko igihe asoje eda abantu be bakaza bakamuba hafi bakamutekera bakamuha gift impano ibi ntacyo bitwaye ariko iyo binjije midua baba binjijemo ibada kuko idua ni ibada mutube muri hadith aratubwira ngo addu'a huwa al'ibada idua ni ibada niba idua ari ibada kandi ibada kugira ngo yakirwe nuko igomba gukorwa hujuje ibintu bibiri icyambere gukorwa kubera imana icyakabiri kuba hari abikomoka ku ntumwa y'imana sallallahu alaihi wasallam iyo dua rero ya nyuma yo kuva muri eda ntaho iba yo kuvanga abantu duterane dusome idua ibyo byo ntaho biba ama kuba umugore yabasoje eda bagenzi be mu muryango bakaza bakamusura kubera ko asoje eda bakamuzanira impano ibyo byo ntacyo bazo ntacyakirimo wallahu a'la wa a'lam.